data bakristo bavandimwe aho muherereye hose turabashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo uko bisanzwe akaba ari mwene so Theoneste muri hano pasiteri basuhuza muri aka kanya Imana iduhaye kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Mbere ariko ko tuganira ijambo ry'Imana Imana dushyize ku mutima kuri uyu munsi, ndagira ngo mbanze mbaha ikaze kandi mbasuhuza aho muherereye hose, abari mu Rwanda mu ntara enye zigize u Rwanda n'umujyi wa Kigali, abari muri Uganda, muri Tanzania, abari mu Burundi na Kongo bashobora kumva ururimi dukoresha gusa n'ikinyarwanda ndabizi ko ruvugwa ahantu henshi muri Afurika, kandi ndasuhuza n'inshuti zacu z'abanyarwanda n'abandi abarundi bari muri Mozambique, abayo benshi, abari muri Zambia, abayo benshi, abari muri bihugu bya SADC, South Africa n'ahandi henshi, kandi turasuhuza n'abari hakurya ku mugabane w'Uburayi, mu Bubiligi, mu Faransa, turasuhuza abari mu Bwongereza, turasuhuza kandi abari ku mugabane w'Amerika, mwese Imana ibaho umugisha, ndetse abari muri Australia n'abari muri Aziya. Tuzi ko abantu bashobora kumva ururimi rusa nk'uru dukoresha bo muri gihugu twavuze bari henshi ku isi. Imana ibaho umugisha, abatwumva muri uyu mwanya n'abazatwumva mu kindi gihe, mwese twifurije umugisha w'Imana kandi tubaha ikaze muri aka kanya. Twihuse reka dusome ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka ibice 2 umurongo wa 25, turasimbuzwa na 26, nubwo tuza kuvuga ku nkuru mu by'ukuri hera kuri icyo gice ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 40, ariko turavuga kuri iyo mirongo tumaze kuvuga gusa 25, 26, 37. 15 ku murongo wa 15 nyine ku bice bibiri aravuga ngo i Yerusalemu hariho umuntu witwaga Simiyoni, uwo yari umukiranutsi witonda kandi yategerezaga ihumure ry'Abisiraheli, umwuka wera yari muri we. 16 ngo hariho n'umuhanuzi kazi witwaga Ana mwene Fanueli wo mu muryango wa Asheri, yari umukecuru wa kera. Bibiri tubwira ko yamaze imyaka 7 ashakanye n'umugabo we, ngo umugabo kitaba Imana, ngo amara indi myaka 84 ari mu rusengero. 17 aravuga ngo yahoraga mu rusengero aramya Imana yiriza ubusa asenga ku manywa na nijoro. 18 ngo nawe araza ahamya ibya Yesu, abibwira bose bari bategereje gucungurwa ku Yerusalemu. Amen. Imana ibaho umugisha. Kubw'ijambo tumaze gusoma, ndagira ngo tuganire kuri aya magambo ubona muri iyo mirongo kuva ku murongo wa mbere, igice cya kabiri kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 40. n'amagambo avugwa igihe cyangwa se n'inkuru ivuga igihe ababyeyi ba Yesu Kristo bamujyanaga mu rusengero kugira ngo akorerwe ibyo umwana w'imfura wese yagombaga gukorerwa bijyanye n'imihango ibyo mu bwoko bwabo bwa Kiyahudi. Hanyuma ngo ahageze mu byabaye ko uriya mugabo twabonye yitwaga Simiyoni yaje agahanura ibye akabyemeza, akavuga ati noneho Imana ishaka isezere umugaragu wayo kuko amaso yanjye abonye agakiza kari karahanuwe kuva kera kose. Amuvugaho, amubwira ababyeyi be ibyo Yesu azakora. Nusoma icyo gice niyo mirongo uzabibona. Ngo akirangiza haza undi nawe witwaga Ana, nkuko twabibonye, ngo yari umukecuru wa kera, nawe ngo hamya ibye. We Bibiliya rwose umwanditsi yagerageje kumuvuga neza cyane, yabaye specific, agerageza kumuvuga neza, avuga imyaka yamaziranye n'umugabo we, ndetse ageza naho umugabo yapfuye, avuga n'umuryango we byose. Nawe ngo araza ahamya ibya Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane, nk'uko byari mu mategeko ya Mose ko ikintu kizahamywa n'abantu babiri,
kizaba kibaye ukuri. Imana yari yarateguye abantu babiri muri icyo gihe bibaha imyaka yo kurama kugira ngo ayo makuru cyangwa se bazemeze iby'ubuhanuzi bw'umwami wacu Yesu Kristo. Ayo makuru rero cyangwa se iri jambo rihaye umutwe w'ijambo uvuga ngo wakora iki kugira ngo ugire amakuru yo mu ijuru. Wakora iki mu mvugo z'ubu ngubu kugira ngo ugire update cyangwa informations zivuye mu ijuru. Biravugwa ko muri uyu mwaka wa 2025 abatuye isi bose babarirwa muri biliyoni 8 na miliyoni 100. Muri abo bikavuga ko biliyoni 5 n'igice bakaba bafite access kuri internet cyangwa se internet. Bakaba bashobora gukurikirana isaha ku isaha ibibera mu isi yose bijyanye n'imyidagaduro, bijyanye n'imico, bijyanye na politiki, ubukungu ndetse n'ibijyanye n'ubuzima bw'abatuye isi bwa buri munsi. Ubu biroroshye kumenya umuturage utuye mu cyaro cya kure cyane mu gihugu nk'Ubuhinde gifite abaturage benshi cyane, tukamenya amakuru y'umuturage wo mu cyaro kimwe mu byaro bigize Ubuhinde wariwe n'inzoka. Amakuru tutashoboraga kumenya mu bihe byashize, igihe twashobora gukurikirana gusa ibinyamakuru nka za BBC, ibinyamakuru nka za Al Jazeera. Hari amakuru menshi tutashobora kubona. Abantu kandi muri iki gihe bakaba bari bize kumenya information bakesha ubuhanga bwiswe AI cyangwa se EI, aribyo bivuga artificial intelligence, aho usanga ubumenyi utashoboraga kubona mu buryo bukoroheye mu myaka mike ishize. Ndetse ibyo bikaba bizana impinduka zikomeye ku batuye isi. Of course zimwe ni nziza, izindi nazo ntabwo ari nziza, bitewe n'uko abantu bakira cyangwa se bagakoresha ayo makuru cyangwa se izo information bafite. Ibyo nabyo ariko bikaba ari ibyahanuwe birimo bisohora. Usomye ubuhanuzi bwa Daniyeli, Bibiliya itubwira ko mu minsi y'imperuka ubwenge buzagwira, ubwenge buzaba bwinshi. Ubwenge buri uyu munsi ni ubwenge bugaragaza ibihe by'imperuka, nubwo atari byo tugiye kuvugaho muri uyu mwanya. Ibyo kandi bikaba bigenda uko kugira inyota, uko gushaka information, icyo cyaka abantu bafite cyo kumenya ibikorerwa hirya no hino ku isi tutari tuzi, bigenda bituma ndetse hadukaho n'ubundi burwayi. Abahanga barimo bavuga ko mu bihe bizaza ushobora kuzaba indwara mu ndwara zisanzwe zizwi, zimwe bagerageza kwita ngo ni monophobia cyangwa distress, n'izindi ndwara mu ndwara cyangwa se mu ndimi z'amahanga. Ibyo biterwa n'inyota n'inzara abantu bafite, ku buryo umuntu atagiye kuri internet amasaha 5, amasaha 6 atangira kumva arwaye, atangira kumva atamerewe neza, akumva ko isi yamucitse, akumva ko hariho ibintu runaka wenda byari kumugirira akamaro. Kwa kuntu wiyumvamo urwaye wibaza, n'uburwayi nabwo mu minsi iri imbere buzaba buhangayikishije abatuye isi. Ndagira ngo rero turebe nk'umukristo, nk'umuntu wamenye Imana, nk'umuntu uvuga ko yakikijwe, nk'umuntu uvuga ko afite idini cyangwa itorero asengeramo, we icyo yakora kugira ngo nawe ashobore kumenya amakuru yo mu ijuru. Ahangaha natangiranye n'ibibazo. Icyo ni cyambere. Cya kabiri, ndibaza ntise cyangwa se abantu bibaza bakavuga bati ni ngombwa ko tumenya amakuru yo mu ijuru. Niki cyatuma tumenya? Ese ijuru rifite amakuru? Ese amakuru y'ijuru ni ayahe? Ese amakuru y'ijuru wayabona ute? Ese ni ngombwa cyangwa si ngombwa? Ariko igisubizo kiravuga ngo ni ngombwa, kubera ko ijuru niryo ritegeka iyi si dutuyemo. Usomye igitabo cya Daniyeli ibice 4 umurongo wa 29 kugeza 34, tuhasanga amakuru y'umwami witwa Nebukadinezari
yari umwami w'ubwami bukomeye cyane, bwari bukomeye cyane bw'i Babuloni muri icyo gihe. Dusanga ubuhamya bwe ku murongo wa 31 igice cya 4, aho avuga ngo nyuma y'iyo minsi ngiye Nebukadineza ngo nuburira amaso yanjye mu ijuru, ngarura akenge, ngo mpera ko nshima isumba byose ndayambaza, nubaha ihoraho iteka ryose, kuko ubwami bwayo aribwo bwami butazashira kandi ingoma yayo izahoraho iteka ryose. Ubwo ni ubuhamya bw'umwami witwaga Nebukadinezari wabaye mu bwami bwari bukomeye bw'i Babuloni. Murabyibuka icyo gihe bwayoboraga isi yari izwi muri icyo gihe, ariko ngo yaje kwishyira hejuru uko amateka muyazi, yishyira hejuru uko ari umwami ukomeye kandi uko yaranakomeye, ngo ntiyaha Imana icyubahiro kugeza ubwo Imana yamucishije bugufi cyane, bimujyana mu ishyamba, amara imyaka myinshi ngo arisha nk'inyamaswa, ngo kugeza ubwo ikime cyaje kimutondaho, ngo agira inzara nk'iz'igisiga, ngo amera mbese ngo kumara igihe kinini cyane cyari igihano cy'Imana. Bibiliya yatubwiye ngo kugeza ubwo we ngo akenge kaje kongera kumugarukaho, niko yivugira. Kandi ubwo yavuze ubwenge yavuze akenge, ngo hanyuma amenya ko Imana ari iri hejuru, ari itegeka, ariyo yimika abami kandi igakuraho abishaka. Imana rero niyo itegeka isi. Ibi tubona ari ibyabanje, ari iby'ikoranabuhanga n'iterambere ririmo riboneka muri iki gihe, byose tubisanga mu buhanuzi cyangwa ijambo ry'Imana ryagiye ribivugaho mu gihe kiniki cyangwa kubera impamvu izi n'izi. Nebukadineza avuga ko Imana ariyo yimika kandi ikanyaga, kandi ko nta muntu wayibaza akawunti, nta muntu wayibwira ngo urakora ibiki, nta muntu wayitegeka. Ubwo ni ubuhamya bwatanzwe n'umuntu utari umuhanuzi, n'umuntu utari usanzwe muri domene y'iyobokamana, yari umunyapolitike ndetse w'umunyamahanga utari umuyahudi, ariko kuko Imana yamwihishuriye akayimenya, aravuga ati menye ko Imana ariyo mwami w'ibihe byose utegeka, kandi nta muntu wo mu isi wabasha kumugenzura ngo amubaze ibyo akora cyangwa se ibyo atekereza. Iryo ni ijambo rya mbere rigaragaza ko Imana niyo iri kuri kontorore y'ibyo turimo tubona uyu munsi cyangwa se ibyabanje kubaho. Mu by'ukuri niyobora isi, twari dukwiye kugira inyota yo kumenya ayo makuru nk'uko tubibona. Amakuru ava mu ijuru. Ijambo rya kabiri biravuga ngo mu nkuru iri ku murongo iboneka muri iyi nkuru twamaze gusoma, turabona abantu babiri ari bo Simiyoni ndetse na Ana, bari bafite ibintu bibiri bahuriyeho, aribyo byatumye bashobora cyangwa se bitatu bashoboye, aribyo byatumye bashobora kugira information bari bafite, bari babitse abandi bantu bose muri icyo gihe batari bafite. Ijambo rya mbere Bibiliya yatubwiye ngo barabakiranutse, ari Simiyoni ndetse na Ana, bose Bibiliya itubwiye ko barabakiranutse, bakiranukiraga Imana. Nyuma y'imyaka irenga 664, Imana itegetse Mose kurema ubuturo nyuma bwera no gushyiraho ubutambyi. Kuva mu gitabo cyo kuva kugeza mu gihe cya Yesu hari hashizwe, cyangwa se igihe Luka yandikaga iyi nkuru hari hashize imyaka isaga 664. Ari abatambyi bari bahari, ari abanditsi n'abandi bose bari bashinzwe iby'imirimo yo mu ihema. Bose nubwo bari mu by'ubutambyi no kwigisha amategeko ya Mose, ariko abamenye ko ibyo barimo bigisha ibyahanuwe bigeze ku musozo. Ntabwo ari bose, nta n'umwe wabimenye, ahubwo uyu musaza n'uyu mukecuru bitagaragaza cyangwa se batagaragara mu bijyanye n'ubuyobozi bw'idini y'icyo gihe cy'Iyahudi yari iriho, cyangwa se yari ishinzwe, abari bashinzwe kumenya iby'ubuhanuzi n'ibindi byose batashoboye kumenya
ko Mesiya bari bategereje yari yamaze kuza, ntabwo babibonye. Ariko aba bantu babiri gusa, kubera ko bakiranukaga, kubera ko bubahaga Imana, kubera ko bacaga bugufi, kubera ko igihe cyose baharaniraga gukiranuka, nibo bonyine bashoboye kumenya ko Mesiya uwo bari bategereje yabashije, igihe cye cyari kigeze, bakabimenya ko yaje. Nubwo hari haje abana benshi muri icyo gihe kugira ngo bahabwe umugisha, bakorerwe n'imihango y'idini ya Kiyahudi, ariko muri abo bana bose uwo munsi hamenyekanye ko Mwuka Wera yahishuriye Ana na Simiyoni yuko haje umuntu udasanzwe ariwo Mesiya muri abo bana. Ijambo rya kabiri, icyo bari bahuriyeho kindi, ngo barasengaga. Imana idufashe cyane. Biriya tubwiye ngo Ana we yahoraga mu rusengero, ngo amara imyaka 84 ngo ate asenga ku manywa na nijoro. Imana idufashe cyane. Bene data, nk'uko nabivuze ntangira, ubu abatuye isi benshi barangajwe no kumenya ibibera ku isi hose, kandi abantu babitangaho amafaranga, babitangaho umwanya kugira ngo bashobore kubikurikirana, kandi ibyo ntabwo ari bibi, twese turabikenera kandi turabikora. Ariko abakristo ni bangahe barimo kubona amakuru ya buri munsi yo mu bwami bwa Data? Yemwe nabigisha ijambo ry'Imana benshi, dore ko twabaye benshi muri ibi bihe. Mbese urabubwira abantu iki cyangwa urigisha iki nimba udafite amakuru nyayo uvana mu ijuru? Bibiliya itubwira ko tugomba gusenga ubudasiba. Yesu nawe yabivuze neza mu nkuru ngo y'umucamanza n'umupfakazi wamutitirije, ngo kugeza ubwo yaje kumwumva akamucira urubanza. Bibiliya idutegeka gusenga ku manywa na nijoro. Bibiliya idutegeka kuba maso tugasenga iminsi yose. Nimba udasenga, nimba udashaka Imana, nimba utagira inyota yo kumenya icyo Imana ivuga, icyo Imana iteganya muri ibi bihe, isi cyangwa se isi ikakurangaza, uzatakara, uzamenya amakuru y'ijuru. Ijambo rya gatatu ryo turangirizaho, Bibiliya yatubwiye ngo bari buzuye Umwuka Wera. Yohana 16 umurongo wa 13 tuhasanga ko Yesu yabwiye abigishwa be, ababwira iby'Umwuka Wera, arababwira ati bakwiye ko ngenda kugira ngo Umwuka Wera aze, ati uwo naza n'uzabigisha, atazafata ku bya Data, azabibahishurira, azababwira byinshi, ndetse ngo ababwiye n'ibyenda kubaho. Umwuka Wera bari bamufite kugira ngo abahishurire. Umwuka Wera abamenyeshe amabanga y'ijuru. Biroroshye ko umuntu yakwitwara nk'umukiranutsi mu buzima bwa hano mu isi. Biroroshye ko umuntu yagaragara nk'usenga mu matorero menshi barimo, ariko ntabwo byoroshye ko umuntu yakuzura Umwuka Wera kubera yuko yabikoze biturutse mu muhango gusa, ahubwo Umwuka Wera aza ari stampo cyangwa ari kashe yo kugaragaza ko uburyo ugaragaramo kukiranuka ari uburyo buri genuine, ari uburyo bwemewe, ari uburyo buturuka mu ijambo ry'Imana, atari gukiranuka kawe wihangiye gusa, cyangwa se gusengwa kawe ko ari ugusenga kwemewe kugera ku Mana, ari ugusenga guhuye n'ijambo ry'Imana. Noneho Umwuka Wera akaza, cyangwa Imana igashyiraho kashe y'Umwuka Wera kugira ngo igaragaze ko gusenga kwawe ari ugusenga nyakuri kwemewe. Kubera ko ibyo bindi twavuze bya mbere umuntu ashobora kubyigana, umuntu akagira ibintu akora, akagira imirimo y'urusengero akora nk'uko abafarisayo bari bayifite, ngo bakambara ibishura, ngo byanditse amategeko y'Imana, ngo bakajya imbere y'abantu bagatanga ibyacumi n'amaturo, bagasenga iminsi yose, ariko ntibashoboye guhishurirwa ko Mesiya bavugaga, bahamyaga mu byanditswe byabo bya buri munsi, cyangwa se mu mategeko ya Musa ko yaje, kubera yuko
nta mwuka wera. Ibyo bakoraga babikoraga nk'imihango. Imana idufashe, kubera ko muri abantu Kristo benshi muri ibi bihe bajya mu matorero nk'imihango, bagakora ibintu byose nk'imihango, ariko Imana idufashe kuva mu mihango kugira ngo iki gihe tumenye amakuru. Nk'uko abantu bafite inyota yo kumenya amakuru y'isi, natwe tumenya amakuru y'ijuru. Umenye icyo ijuru rishaka ku gihugu cyawe, umenye icyo ijuru riteganya ku muryango wawe, umenye icyo ijuru riteganya ku itorero ry'Imana, umenye icyo ijuru riteganya ku mibereho yawe ya buri munsi. Hariho iby'Imana iteganya ku buzima bwawe bwa buri munsi, ari iby'Imana ishaka gukora ku buzima bwawe bwa buri munsi. Ariko uzabimenya ute? Nimba udakiranuka, nimba udasenga, nimba umwuka wera atari muri wowe kugira ngo abeguhishurire. Imana itugiriye neza. Turarangije bene data muri aka kanya. Nagira ngo dusenge Imana, ariko nagira ngo nkubaze wowe mu Kristo, sinitaye ku idini iryo ari ryose usengeramo cyangwa se uburyo bwose usenga, ariko wowe muntu witwa gusenga Imana, ese gusenga kwawe ni ugusenga kwemewe, ni ugusenga kuri genuine cyangwa ugusenga k'umuhango gusa? Ese urakiranuka? Ese ujya usenga koko by'ukuri? Ese uzi umwuka wera? Umwuka wera uramufite, ari muri wowe ngo akwishurire amabanga yose y'Imana. Imana itugiriye neza. Nimba wumva urangaye, ukaba urangariye mu isi ya none, ukaba urangajwe n'iby'isi byinshi muri iki gihe, ndagira ngo nkubwire, ndagira ngo dufatanye gusenga Imana. Ijuru riragukeneye, rikeneye umwanya wawe, rikeneye umutima wawe, rikeneye ko ugira igihe cyo kwegerana n'Imana, cyo kubana n'Imana, cyo kuvugana n'Imana, ngo Imana igire ikiguhishurira. Ese uriteguye? Ese uri maso? Ese umeze ute? Aho ntusenga by'umuhango cyangwa by'idini gusa muri iki gihe. Ese umwuka wera cyangwa Roho Mutagatifu ari muri wowe, araguhishurira ubushake bw'Imana? Reka dusenga Imana. Nimba wumvise ijambo tumaze kuganira bikoze ku mutima wawe, ndagusabye aho uherereye hose, waba uri mu nzira ugenda, waba uri mu rugo rwawe, mu mirimo yawe n'ahandi hose, ndagira ngo dusenganire ijambo witonze buke mu mutima, uvuga uti Mwami Yesu, ndagushimira ko ijambo ryamaze kumva, nuko ndakwinyize kugira ngo ungirire imbabazi kandi unkangure muri iki gihe, undinde gusinzira mu by'isi bidafite akamaro kandi cyangwa se bikennye umumaro, kuko ari iby'igihe gitoya. Ariko umpe umwanya wo kukwegera, unshoboze kukwegera no kumenya ubushake bwawe, no kumenya ibyo uteganya ku mibereho yanjye, ku muryango wanjye, ku gihugu cyanjye muri ibi bihe, mu izina rya Yesu Kristo. Nuko urakoze kuko byemeye, kandi urakoze kuko wemeye gusengana nanjye muri uyu mwanya, mu izina rya Yesu tusabye twizeye, amen. Imana ibaho umugisha. Turarangije, kandi abafashe umwanya wanyu wo kutwumva kugeza turangije ubutumwa, Imana ibaho umugisha. Kandi turasabira umugisha abantu bose bamaze gukora subscribe, turasabira umugisha abajya bakora share, abakora comment, kugira ngo ubutumwa bukwirakwizwe mu isi yose ku bantu bose, kuko niyo ntego y'Imana muri iki gihe, ni uko ubutumwa bukwirakwizwa mu isi yose, ngo kugira ngo Kristo abone ukagaruka. Ndasabira umugisha kandi korali Obote yo muri ADEPR yo mu mujyi wa Kigali, ADEPR ya Remera yo mu mujyi wa Kigali, tujya dufatanya mu ndirimbo kugira ngo tubagezeho ubutumwa bwiza. Mwese Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu, amen.